ariko se mwana wa papa meze bite buri munsi umuntu ugenda ugiye hese njye nari ngiye kwisantere agana hano haruguru se uzi kwa mugabo bita Karori yari yambwiye ngo nze kugenda ngurira agacupa ibuze n'afite amafaranga ashangiye narayabuze nubutse ubu nyese nakugurira iryo cupa ushaka wambereye imbereye ikirumbo ujye Kigali ujya gushaka amafaranga nawe papa si ibyo bintu uri kuvuga nibi wa muhungu wa Kalisa ntiyagiyeyo n'uwabonye ibyo afite we urananiye reka nyinshi yanjye asinze uri bujye umunsi ujya guce papa ibyo bintu bivuga ni ibiki ujya gushakisha amafaranga mwese ndakura hehe nyine wampaye akazi nanga kugakora se wampaye mpinga nanga kwahinga nawe uri usaziye ubusa nk'igihaza kiri mu murima nuvugisha amagambo menshi ke ndigendere genda nabwo ntirugusiga ugiye kwipfira umva se nakubwiye umva nyine ukuntu bijya kugenda sibyo ngiye kugenda hari ugasanzira arambona n'akantu ngiye kuza wabaye igumye hano kaza kugira ukuntu tubyaranjemo neza nyine mubwiye ko ngiye kunywa agacupa banguriye ngo ningume hano saza ntabwo bumva nicyo mpfa nabo mbese iryo cupa ugiye kunywa rutimari ngiye kuzana ni mari bwoko ki nava mu maso nuko ijyamukurira ati nanirihera mwana wanjye nawuteka uyu munsi tu nimba uri buryo uteka uyu munsi Rwana nararubwiye ruzankoraho ko nyamujyanga wamaye ruzankoraho none rurikirikiri ruzanye we ruzankoraho reka nza mbirebe urwana nararubwiye ko ruzankoraho buri munsi barandubwira mbona ntupi none ibi ni iki ruzanye kanyamugenga we ibi ni ibiki none ibi ni ibiki reka na bararufunga yamaye kwazana kwamanga mwana none hazankoraho we hazankoraho buri munsi namwiyama azankoraho we uyu mwana azankoraho we bari bakiba amabuye ko wishyira nk'ikivumburi kijya kwinjira mu giti bimeze bite iki cyane wacyana ibi n'ibiki wita yamaye ibi n'ibiki ubuse ntabwo wari ubizi
Ye baba we napfuye gute nanjye n'umuntu mbikuye haraheposha ararugwe ku gasantere usigaye ugenda wiba imihanda yose wapi vie wapi narakubwira ngo igitsika ujya gushaka akazi urananiye usigaye wiba n'amabuye habe natana rimwe umva nkubwira wacana uyu munsi ntundarira mu nzu cyane n'amabuye yawe ntundarira mu nzu vie ibintu ubutekereje niba uzi gutekereza cyangwa ni kariya agacupa karora kuguriye kari kukugiramo imbwa uyu munsi ntururaramo injizaga nk'ubwo bunyo bwawe ureke kunsakuriza